Hello hello, uretse gutambuka kuri iyi video utari waza ngo duteke croquette. Niba uri umuntu ukunda ibijyanye no guteka, ukunda ifunguro riri spéciale, ngwino duteke croquette. Reba rero ibyo turaza kwifashisha. Turifashisha ibirayi bimeze neza, njye nakoresheje ikiro n'inusu. Tuza gukenera ibitunguru bya puwaro, ushobora gukoresha amababi nk'atatu cyangwa se menshi bitewe n'ibirungo ukunda. Ikindi turakenera ni amagi 2, ikindi turaza gukenera ni umunyu. Nanone kwifashisha ibirungo harimo turmeric ndetse na black pepper. Ikindi turaza gukenera mu guteka croquette ni amavuta y'ubuto ameze. Turaza gukenera kandi utuvungu tw'umugati cyangwa se utuvungukira tw'umugati. Ikindi turakenera ni ifarini, ubundi tukaza gukora croquette zacu zimeze neza. Ntujye kure. Reka dutangire dutunganya ibirayi byacu neza, twamaze kubihata, njyewe nabihase kare, ariko nyine nawe uzabihata, ntabwo uzabikoresha bidahase. Ushobora kubitunganya ugakuramo amaso, warangiza ukabikata kugira ngo nibiza gushya bize gushya neza kandi vuba, bitaje kugorana, kugira ngo unarebe ko nta kibore kirimo. Hanyuma numara kubitunganya urashyira mu mazi, utereke ku ziko, ushyiremo umunyu uringaniye, ubundi upfundikire. Mu gihe rero uba uri kubiteka bino birayi, ushobora gutunganya wa mugati wawe ukawuvungura. Nakoresheje imigati ibiri ya yindi twita ibipande. Umugati urawuvungura kugera unoze neza cyane, ukaba nk'ifu, ifu rwose y'umugati. Hanyuma ibirayi byacu bimaze gushya, byahiye, bimeze neza, byahiye cyane, urabireka bigashya cyane. Hanyuma amazi niturangiza tuyakuremo kugira ngo bize kuba byumutse bitaza koroha cyane. Niturangiza turafata ibirayi byacu tubicucume cyangwa se tubinombe, nibimara kunoga neza tugatiremo puwaro yacu kugira ngo bihumure binase neza. Hano ushobora gushyiramo nanone ibindi birungo ukunda, ushobora kongeramo urusenda rukeya cyangwa se ukunda n'urundi rwinshi cyangwa se ruringaniye narwo ukaba warushyiramo, ariko njye nakoresheje puwaro gusa, nabyo biraza kuryoha, biraba bimeze neza. Nizere yuko rero iyi video utaraza kuyisimbutsa cyangwa se ngo uyihutishe kugira ngo uze gukurikirana neza ukuntu biraza kuba bimeze biryoshye. Aha nindangiza gukatiramo puwaro, ndaza gushyiramo black pepper ndetse na turmeric. Aha black pepper iraza kongeramo akantu kameze nk'urusenda gakeya, hanyuma turmeric yo iraza kongeramo rya bara ry'umuhondo kandi ize gutuma biryoha ndetse bibe biteye appétit. Dushyiremo turmeric, turangiza dukomeze tuvange inombe yacu imeze neza ikomeye kugira ngo tuze kubona uko tuyibumba bitewe n'uburyo dushaka gukora croquette zacu. Hanyuma njye namaze kuyitunganya, nayibumbye, yabaye nk'umugati cyangwa se umuneke umeze neza. Hanyuma iyo umaze kugira gutya kubumba, urayifata, ufata croquette itaratunganywa neza, warangiza ugakoza mu ifarini, ifarini washyize ku isahane, ukanyuza mu igi, warangiza ugashyira muri twa tuvungu tw'umugati kugira ngo bize gufata. Ifarini ikidufasha ni ukugira ngo utaza gushwanyukira mu mavuta, kimwe n'igi, murabizi ko rifata ku bintu byose ribiha gukomera. Niyo mpamvu n'ubundi dukenera igi mu gihe turi gukora croquette. Turakomeza n'ubundi nk'uko twabigenje, tunyuze mu ifarini, tunyuze mu igi, hanyuma turenzeho utuvungu tw'umugati. Turakomeza gutyo kugera turangije croquette zacu zose, hanyuma tubone gutangira kuziteka. Kuziteka rero turafata isafuriya yacu twatunganyije neza, dushyiremo amavuta. Amavuta turayareka ashye cyane yature, hanyuma ubundi tubone gushyiramo croquette zacu. Murabona yuko ziri gushya, zatangiye gushya. Turareka nk'iminota 2, hagati ya 2 na 3, hanyuma dutangire turebe ko zafashe, dutangire guhindura. Urabona ko zahiye, zimeze neza. Hanyuma reka tuzarure, tujye tuzishyira ku ruhande aho turaza kuzifatira zimeze neza, ziryoshye cyane. Croquette ni ifunguro riba rimeze neza, riryoshye cyane. Ifunguro riba rimeze neza ushobora gutegura ukaba warifatisha icyayi, ukaba warifatisha amata, cyangwa se ukaba wanarifatisha na jus, biterwa n'icyo ukunda ndetse n'uburyo ugikundamo. Njyewe nayirishije salade croquette zanjye, niyo numvaga nkumbuye, byari bimeze neza, byari biryoshye cyane. Nawe uzategure croquette ahantu uri, aho uri hose, mwabonye ko bitagoranye, biroroshye cyane. Reka ngushimire wowe wasoje iyi videwo, wabanye nanjye kuva dutangiye kugera aka kanya dusoje. Komeze ugire ibihe byiza, unyandikire muri comment urambwira uko bimeze, ndetse umpe na like niba wakunze ikiganiro na sharing. Njye mwabanye ndi Rwibutso Shema Jemima.